Ibihe byiza kuri umuntu wakoze subscribe kuri Gaskomedia TV wino wa mungabanya Rwanda Jesus kizo mipanga ico gire mu nkuba umwami wabagore nkuko mubizi rero mbarimo ndagenda mbashakishiriza makuru hirya no hino ndagira ngo bakubwire amakuru yo ndagira ngo mbibwirira makuru yo wita Nobwe marara ugenda wiyita kare umusirikare utazi kurasa bawo Uwitwa Nobwe marara nyuma yaho ashinjijwe ubujura mu gihugu cy'u Rwanda aho yajyaga yita umusirikare kandi yari umushoferi w'abasirikare cyakora wenda yajyaga yambara uniform kuko ntabwo apfa gutwara abasirikare nyine udafite titire ya gisirikare ahubwo uyu musore yinjiye mu gisirikare babona nyine ni zagara baravuga bati uyu nguyu kwako nyine atabishoboye reka wenda dupfe wenda kuba twamushyira mu byo gutwara mu modoka ya gisirikare nibyo yakoraga ariko ari marakubwira ngo ari mu bafashe igihugu ibigini biki akivuga imyato akivuga ibigwi bamureba nyine nkise cyaratazi ko amakuru yemba narayakuruye none aha ngaha nibwo umusore bita Gustave babanye mu Bwongereza yanyibwiriye amakuru uwo musore bita ngo ni Gustave yabanye na Nobwe marara ubwo Nobwe marara bahuriraga mu bitaro ahantu nyine Nobwe marara kwako akijya mu Bwongereza ubundi yajyanwe n'umugabo ngo wahoze ari umupadiri nawe abari umurangira undi mugabo w'umusaza wendaga kumvira wari waramujyanye nyine nk'umutinganyi uwo mugabo wari waramujyanye nk'umutinganyi bamwita ngo ni Mary Kane bamwita Kane uwo ngo nyine wajya gusambanya Nobwe marara kugira ngo abashe kuba yagera muri UK uko ngo niko Nobwe marara yagiye muri UK umugabo ngo ni Ken nyine yaje no kwipfira nawe ariko nyine babanaga nk'umugore n'umugabo Nobwe marara ari umugore uwo mugabo yajyaga musambanya urabona rero sasa uwitwa Nobwe marara buri munsi iyo yicujije ukuntu yari abayeho mu Rwanda akaza kuza gukora amakosa yo kwiba akirukanka agatorongera we yagiye gutorongera akabona ko no mu Bwongereza nta murimo agira uzwi niyo mpamvu mwirwa mubona kuriya bakamugurira ubuyoga buriya disi ngo kugira ngo bakore interview cyangwa se kugira ngo bakore icya kiganiro cyo kuri nyumva nkumve baba bamuguriye za byeri mbere yuko batangira ikiganiro niyo mpamvu mwagiye gukora mbona inkuru ya Mutesi Jolly abanditse bayanditse macuri inkuru bayanditse macuri Nobwe marara rero ngo kugira ngo abone amaronko cyangwa se kubaho nuko agenda akajya kwiyunga ku ntera hamwe zikajya zimuhereza amafaranga yo kugura byeri bakamuhereza ku biryo ni ukuvuga ngo intera hamwe ziramukoteriza bakamuhereza ku biryo ari abantu ngo b'intera hamwe batuye mu Bwongereza bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda none bajya bamuhereza ikarite iyo bita food stamp yo kugira ngo ajye kujya kurya ibiryo kuri restaurant ariko restaurant ariraho na restaurant ziri VIP cyangwa se wenda za restaurant abandi bantu bashobora kuba bariraho ni homeless restaurant mwongere mu keeping neza mu mitwe yanyu kuri homeless restaurant ni hagenda akajya kurya ibiryo niho hemerewe kuba umuntu yakwinjiramo niyo karita bita food stamp akajya kuyiriraho cyangwa se ukajya mu maduka atari ama alimentation hari andi maduka nyine ya rubanda rusanzwe homeless place akagira akajya gufatayo ibiryo nta bindi biryo aba yemerewe kuba yafata usibye junk food ibindi biryo byose bimeze nkaho ari byiza mu kuntu abagomba kurekura amafaranga so uyu Nobwe marara baje kuvumbura ko abana n'ikibazo cyo mu bwonko kuko bagombaga kumufata ubundi bakongera bakamurangira undi mugabo w'umusaza nawe usimbura wa wundi wari usanzwe amusambanye baza kuvumbura rero ko maze kugira ikibazo cyo mu bwonko kuko urabona iyo wavutse utari umutinganyi ukaza kuza kubikora ukuze n'ubwo n'ibyanze bikunze biba bigomba kugira gute biba bigomba kukugiraho impact iri negative ukuntu niyo mpamvu rero mbona Nobwe marara aba yimereye nk'akazeze nyine nakazanga kara aho ngaho witwa Gustave rero baje gushwana amaze Gustave ni umunyarwanda bamaze gushwana abaramubwira ati inkuru nzayigeza kuri gasuku Gustave kugira ngo inkuru nawe yimpereze n'umusinzi mugenzi we niyo mpamvu ngiye nkunda no kuvugisha ukuri kugira ngo inkuru yimpereze n'umusinzi mugenzi we nawe nabanje kureba abakoboyi wanjye bamugurira begeri ewa nahita avuga ati umuhungu w'abanyarwanda n'ubundi ngiyewe nta kindi kintu nagukorera uretse gusa kukwihera iyi nkuru agakuru nakabahaye rero namugire mukambikira ahantu cyangwa se niba ngombwa muze kuza kugasharinga
ndagira ngo mbibarize abanyarwanda abanyarwanda kazi kuri aya makuru mane mo ndagende nyabahera kugiye ndagira ngo mbibarize akantu kamwe kandi mu nzubize Nobwe marara ni ikigoryi si ikigoryi mwandike muri comment Nobwe marara ni ikigoryi si ikigoryi indi gasoko media tv ukore subscribe cyangwa ubireke munyandikira aho ngaho igisubizo.